kugira ngo kontrole kino kirere nta mavuta mashya muri iki gitondo Mana tugirire neza tukugiriraho umugisha turagushimiye kuri hamwe natwe tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu na reverend Imana ibaha umugisha cyane iyo muhatemera ntabwo twabituza ariko kuko mwabyemeye muri ababyeyi beza kandi muyoborwa n'umwuka wera Imana yo mu ijuru ibaha umugisha turabakunda kandi ikimenyetso babanye natwe kuva dutangira tubana muri ministry y'uyu murimo w'ivugabutumwa baradushyigikiye reka basabe guhaguruka bakadogari bageze haleluya haleluya nitwa Uwimana Vestina nanjye ndagira ubuntu bwo kugira ngo bamenye ngere muri iyi ngoro y'Imana hanyuma rero ndi umumama w'abana 4 abahungu 2 n'abakobwa 2 nanjye nkaba ndi umugenzi ujya mu ijuru bifurije kugira ngo tuzagera neza haleluya haleluya nitwa Ndizere Damuta ndi umumama w'abana 4 afite umugabo n'abana 4 abantu b'umukristo nk'uko mutubona turi hano twese twishimiye gukomeza kubana namwe haleluya amen nitwa Musaremu Francisco Saveri ndi umukristo ndemesha ko ndi umukristo mwiza amen ndi umupapa w'abana 6 amen haleluya nanjye nitwa Dativa Dubuze nanjye ndi umumama w'abana 6 aba kandi ndi umugenzi ujya mu ijuru haleluya amina Yesu nashimwe nitwa Munyororo Fabrice ndi umupapa w'abana 5 umugore wanjye n'uyunguyu uyu rwose ni umumanisha n'agahinda umugore wanjye n'isi yose haleluya reka nawe komeza ariko uyu nawe ni umufasha n'umutware bibaje kukababwira amen haleluya ayumva bafite mu mitima yabo izina Siyoni ayumva abantu bafite mu mitima yabo izina Siyoni amen nitwa Mutibera Dorosera mu pasiteri tumaranye iminsi twaratangiranye hanyuma rero Imana yatugirira wagize umugisha kuko nazanye n'umutware wanjye haleluya Imana nyirangira ngo amaze kuritera ari ku kazi none Yesu yamuzanye amahoro mu mubiri cyuma Yitwa Moses Ganza. Haleluya. Haleluya. Amazina yanjye nitwa Imana Joshua. Nishimiye kubana nawe. Amen. Nukuri muri beza kuva naza ku cyumweru mwaranshimishije mwaranezeza kuri Imana ibamugisha. Amazina yanjye yitwa Esther Umwamikazi ndi umukozi w'Imana kandi umwana wa Tati.
basohoye basanga Mose na Aroni n'iteraniro ry'Abisirayeli ryose i Kadeshi mu butayu bwa Parani, bababwirana n'iteraniro ryose ibyo babonye, babereka za mbuto z'igihugu. Babatekerereza Mose bati, twageze mu gihugu wadutumye mo, ni ukuri koko n'icy'amata n'ubuki, ngizi n'imbuto zacyo, ariko abantu bagituyemo ni abanyamaboko, kandi imidugudu yabo igoteshejwe inkike z'amabuye, kandi ni minini cyane. Kandi twabonyeyo Abanaki, Abamaleki batuye mu gihugu cy'i Negebu, Abaheti n'Abayebusi n'Abamori batuye mu misozi, Abanyakanani batuye ku nyanja no mu kibaya cya Yorodani. Kalebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati, tuzamuke nonaha tubahindure, kuko tubasha rwose kubatsinda. Maze abantu bari bajyanye nawe baravuga bati, ntitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu, kuko baturusha amaboko. Babwira Abisirayeli inkuru y'incamugongo y'igihugu batase bati, igihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane, kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare, kandi twabonyemo abantu barebare banini. Abanaki bakomotse mu bantu barebare banini, twibonaga tubamezeho nk'inzige, nabo bakabona tumeze nkazo. Iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Abisirayeli bose bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti, iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa, cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka tujyanira iki muri icyo gihugu, kugira ngo tuhicirwe n'inkota, abagore bacu n'abana bacu bazabimenya ngo ikiruta si uko twasubira muri Egiputa. Baravugana bati, twishyiriraho umugaba dusubire muri Egiputa. Birababaje cyane. Maze Mose na Aroni bikubita hasi, bubamye imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryari riteraniye aho. Yoshua mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu mubare w'abatase icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo. Babwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose bati, igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, niba Uwiteka twishimira tuzajya muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora nimugomere Uwiteka, kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima. Niba gifite ikibakingira, ariko izi mvugo ngo zitandukanye z'aba bantu bombi, niba
bagifite korotiri mwaca akarongo. Bamwe bafite amaso yo kubona korotiri Imana yaziseye, abandi barabona korotire zigihagaze. Burya ibintu bipfira mu myumvire. Twagiye rero bati ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. Iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye, maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisirayeli bose bari mu ihema ry'ibonaniro. Twagiye tugiye ku murongo wa 26 n'umurongo wa 38 soze. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati nzageza he kwihanganira iri teraniro ribi rinyitotombera. Numvise kwitotomba kw'Abisirayeli banyitotombera. Babwire uti Uwiteka aravuze ati ndahiye guhoraho kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwamvugiye mu matwi yanjye. Intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu, ababazwe mwese abamaze imyaka 20 n'abayisagije mwese mwanyitotombeye. Ni ukuri ntimuzajya mu gihugu narahiriye kumanika ukuboko yuko muzakibatuzamo, keretse Kalebu mwene Yefune na Yoshua mwene Nuni. Ariko abana banyu bato mwavuze ko bazaba iminyago, abo nibo bazakijyamo bamenye igihugu mwanze. Ariko mwe intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu, kandi abana banyu bazamara imyaka 40 baragira amatungo mu butayu. Bazagenda n'igihano cyo kubarakarira, cyo kurarikira kwinshi, bageze aho imibiri yanyu izaba irimbukiye mu butayu. Nk'uko iminsi ingana mwatatiyemo icyo gihugu uko ari 40, umunsi uzahwana n'umwaka. Niyo muzamara muri igihano cyo gukiranirwa kwanyu kwinshi uko imyaka ari 40, kandi muzamenya ko nabahindutse. Karabaye Mana we duhere. Amen. Urugendo rw'Abisirayeli rufite ibice bitatu binini by'ingenzi bishushanya urugendo rw'itorero rya Kristo. Mose agereranywa na Kristo. Uko Imana yatumye Mose ajya gukura ubwoko bw'Isirayeli muri Egiputa bujyana i Kanani. Urwo rugendo Bibiliya rugereranya n'urugendo rwa Kristo ko yaje gucungura itorero rye mu minsi ya nyuma. Egiputa igereranywa n'isi turimo uyu munsi itorero ry'Imana ririmo. Amen. Kristo niwe mugaba uturangaje imbere kugeza twinjiye Kanani, turi Kanani yo mu isi. Icyo nshaka kubabwira rero ni kimwe. Icya mbere, hari urugamba rwo kubata bamaze n'iminsi. Umunsi wa mbere twize ku mbaraga za Isirayeli mu bubata, turaziganira neza, tuzivamo gusiga Abisirayeli bafite icyizere cyo kuva mu bubata. Umunsi wa kabiri tuza kubona Abisirayeli bahagurutse bagenda Farawo abirukana, kuko ngo yari yaravuze ngo sinzi Uwiteka kandi sinagura Abisirayeli ngo bagende. Tuza kubona birukana, Imana yarebye Mose ngo no kubirukana azabirukana babyemejwe n'amaboko yanjye akomeye. Twarebye ibihano bitandukanye Imana yateje igihugu cya Egiputa kugira ngo Farawo yemerere kure, ariko twatangajwe n'ibihano bigera kuri 3. Igihano cya mbere cyantangaje ni igihano cy'ibikeri, icyago cy'ibikeri. Imana yahaye briefing ingabo z'ibikeri zirazamuka, iratubwira ko mwese muhurira kwa Farawo. Zirazamuka zibura umuntu zitanga imbere, zibura umusirikare zihagarika, zibura umupolisi zihagarika, zibura abacunga umutekano w'umwami bazihagarika. Umva, ibikeri biravuga ngo twange, kandi briefing ni mu nzu ya Farawo, ni mu cyumba kwa Farawo, ni mu bikombe bya Farawo, ni mu mashuka ya Farawo, ni mu byo yiyorosa, ni mu ikositimu ya Farawo. Ibikeri birazamuka. Urwanda abayobozi bagira ababadegadi ayimera bari ushobora guhagarika ibikeri. Wakira sasa wagishobora, wagifata se ngo kitagera ku mwami wagishobora, ngo yagera inyuma
icyo cyarantangaje. Icyago cyantangaje cya kabiri ni icyago cy'inka. Biramubwira ngo genda ufate ifu utumure ngo maze ngo igihugu cyose kiruzure maze inka ziravuka zirabyarana. Rero bitandukanye byuzura mu ikoti rya perezida Farawo. Maze ibiro nka bitanu bikuzuramo Farawo atangira ajya muri aya. Abaturage bose bajya muri aya. Abaminisitiri bajya muri aya. Abakuru b'igihugu bajya muri aya. Inda zirabarya zirabatwika kugira ngo bumve bari kuri ubwoko bw'Imana. Nabwiye abantu ngo wanga gukizwa ariko Imana ishatse gukizwa ku mbaraga wowe ntabwo wayigora yaguha agasenene kamwe gusa usohotse hano bakakugendaho wakwinjira mu modoka bakakujyaho wakwinjira mu nzu bakakujyaho waza hano ugasenga uti umuntu yesu uyu munsi simo gusengera icyago cya gatatu rero ngo ni icy'abana b'imfura ngo ariko Imana ibwira Abisirayeli ngo kugira ngo yemere ngo imfura yose muri Egiputa igiye gupfa mwari kucyitondera mugende mu w'umwagazi w'intama w'Imana ngo musige ku nkomanizo z'imiryango ngo kugira ngo marayika murinzi zirangiramo bazajya banyaruka n'inzu y'Abisirayeli babaga intama bashyiraho amaraso ngo maze igihugu cy'Egiputa gicura umuborogo ariko imfura zo mu Bisirayeli ngo ziratuza. Icyago cyantangaje ngo n'umwijima w'Imana yabwiye Mose ngo tunga inkoni mu ijuru ngo Imana imanura ngo umwijima w'igikorwaho ngo cyari kimeze nk'igikuta ngo uwo mwijima w'igikorwaho ngo umara iminsi 3 mu Banyegiputa ngo ntawe uhaguruka ngo agende. Muri iyo minsi 3 Abisirayeli bagize agahenge nta kiboko cyari kibari ku mugongo ngo kandi aho bari bafite shene ngo harabonaga ngo harakaga ngo hari umucyo ngo maze baratangira baretegera ngo batangira bumva gutabarwa kw'Imana ngo batangira bumva imbaraga z'Imana ngo bo barikomereza imirimo yabo bita ku bana babo baratangira baraboza nabo bararuhuka batavuye ngo umwijima uragiye gufatirana bagapita babakoresha ku buretwa bananirwa kujya ku buretwa ibiboko bari baciye byumira aho ngaho uwo munsi abagire ntibakubitwa. Haleluya. Ariko barangije barababwira ku cyicaro cy'imfura ngo nimuhaguruke muve mu bantu banjye ngo mujye gukorera Imana mwavugaga ngo kandi mugende nanjye musabire umugisha kandi rwose twacumikiye ejo rero bacumika hakuno y'inyanja ejo twarebye Imana yo hakuno y'inyanja n'Imana yo mu nyanja isiga twambutse ejo twarasetse icyo gitwenge n'icya Mose n'Abisirayeli bamaze kwambuka inyanja barayireba baraseka ejo twasetse Satani na Farawo we ariko basetse batayibona ejo twarasetse turi kurenga ejo twasetse abazimu turabona ko buryo bwose ntabwo mubaho ariko bakwiye tukabaseka mureke tubaseke ejo twabonye ukuntu Imana ari ukuntu nabwira aho batarabonetse kugira ngo bamenye ko ibyo twize muri iki cyumweru noneho igihugu cy'inkingi yabajyanaga i Kanani kuko ntibari bahazi bari bamaze imyaka 430 mu bubata ngo Farawo arabatuka ngo abatuze ngo nabo bahindukirira Mose baramutuka. Ejo twabwiye abantu ngo nimureke gutuga abantu no guhanga amaso abantu nimuhanga amaso Imana. Barahindukira bareba Mose ngo barangije baramubaza ngo nta mva zari muri Egiputa kutuzana ngo tugwaha ngo Mose yubura amaso areba hejuru baravuga ngo Mana noneho n'ibiki kuko bari bagonze inyanja batabona inzira ngo Mose barangije Imana aramubwira ababwira Abisirayeli ngo Abanyegiputa babonye uyu munsi ntibazongera kubabona ukundi. Imana yashakaga kumiritinga no kwefasa memwari z'Abisirayeli banze bakuremo ibikomere by'Abanyegiputa no kubareba n'abakoresha mu bubata yari ababwiye ngo uwo munsi ngo ndasiba memori zanyu cyitwa Umunyegiputa mu mitwe yanyu.
mwarebanye burya bajya babipurintinga n'ishusho y'uwo muntu ikaza mwari muzi ko ikoranabuhanga rihari na Imana rero yari yababwiye ngo nanjye ndapurintinga ndabaha ayandi maso mashyashya mbefasa ya mibabaro yose ndadibitinga muzongera kubona umunyegiputa Imana yibukiza inkingira yizana ngo no hagati y'Abisirayeli n'Abanyegiputa ngo maze birahindukira uruhande rumwe ngo Yesitara umwijima Imana n'umutekinisiye iyo yashatse yibuka amawaya birangije Yesitara umwijima ngo imurikira Abanyegiputa ngo iryo joro ryose ntibegerana ngo irangije basiga barindagira ngo barara barindagira ngo yaga gufata dufashe umwisirayeli nahafashe igiti bararindagira Imana iri ku ruhande Rwesitara mu mucyo amaprojegiteri y'Imana amurika mu nyanja ngo kugira ngo Abisirayeli barare bambuka bamwe barara barindagira abandi barara bambuka bararindagira Imana ikomeza gukora briefing yiha Mose iramubwira iti sasa wowe rangwa inkoni yawe akubita amazi akubisa amazi akamenyekamo kabiri ubundi Abisirayeli ngo amazi aragendereye akomeza aragenda amera nk'ikibumbi buriya cya kigeragezo ubona kidashoboka buriya gishobora kukubera igisubizo gishobora kuba igisubizo cyawe niyo Abisirayeli yashakaga kugwa ngo yafataga ku kibumbe cy'amazi kikamutangira ni ubwa mbere mu mateka y'isi amazi yatangiye asubira haruguru mwari wabibona bose maze turangije twibuka umuririmbyi waririmbye avuga ngo iyo Farawo abimenya yari gucisha make akitonda yabonye inzira yo mu mazi agira ngo inzira isanzwe utuyira tw'abana b'Imana ku bapagani b'isansenike iyo batunyuzemo batugwamo n'utuyira tw'abapagani ku bakristo b'isansenike nuguma kuzigendera muzazigwamo tuzamushingura uzicwa n'injara narabaza bibaza kuba ndi Farawo narabashije ngo ariko se ko ndatatacinzira mu mazi sogokuru ntaba yaracinzira mu mazi iyi nzira ni bwoko ki tugira tw'abana b'Imana nubwo tutunyuramo tubyigana tukabona turushya ariko buriya n'utuyira special Imana icira abera kugira ngo batunyuremo abapagani rero bajya bibwira ko nabo bashobora gucamo umugambi w'Imana indero abashasi kuyitanga iyo Farawo abimenya yari gucisha make akitonda yabonye inzira yo mu mazi agira ngo inzira isanzwe ariko nimureke tumaze Farawo ariko Farawo yarayamuye twaraye tunaje Farawo ahereza Imana yacu icyubahiro Abisirayeli barebesha amaso yabo ibyo batatekerezaga ibyo bari bazi ko bitaba bitanashoboka kugira ngo Imana ibemeze yuko ari imbaraga kugira ngo Imana ibereke yuko imbaraga zayo zirusha iza Farawo Imana ibereka yuko imbaraga zayo zirusha imbaraga z'inyanja no guhurura kwayo Imana irabibereka kugira ngo imitima yabo yongere kumva Imana Imana niyo mpamvu ngo bahindukiye bakareba inyanja ngo barayireba barayitegereza ngo barangije baraseka hari intambwe yo kuva mu bubata niyo ya mbere no kwambuka inyanja hari intambwe y'ubutayu hari n'intambwe yo kwinjirikana dusigaje uyu munsi turi mu ntambwe y'ubutayu twambutse inyanja twavuye mu bubata uyu munsi turi mu ntambwe y'ubutayu uyu mugoroba turaza kwambuka Yorodani twinjirikana noneho rero twasoma ijambo ry'Imana itorero ry'iki gihe n'itorero ryo mu butayu mwari mubizi Kristo yaratubatuye Kristo yadupfiriye ku musaraba Kristo yadukuriye ku rubanza rw'urupfu Kristo yadukuyeho yaradukijije arangije aradusiga dusigira intwaro haravuga ngo umuntu abaza agabatabara nimusenga muhuje umutima muri babiri cyangwa batatu nanjye nzamanuka mbe hagati muri mwe yatubwiye amagambo akomeye ngo ntazadusiga mu imfubyi yaratubwiye ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data ntamujyane ubu ni ukuvuga ngo twasigaranye imbaraga z'isezerano kandi
baheze mu butayu gute? Ijambo twasomye abandi b'abantu basekaga bari banezerewe bamaze kugera mu butayu burabatuma ngo batuma abantu kujya gutata igihugu cy'Ikanani, ngo baragaruka ngo bagarutse ngo baza bafite inkuru zitandukanye, yari amakuru y'uburyo bubi. Babonye ya nyanja icikamo, babonye ya nyanja y'umuriro, bagiye kurya byo ijuru, ariko barabahindukira. Tugendane mu itorero. Babonye ya nyanja icikamo, babonye ya nyanja y'umuriro, bagiye kurya byo ijuru, ariko barabahindukira. Orabashi. Nyuma y'imirimo Imana yagukoreye, nyuma y'ubuzima n'amateka Imana yaguhinduriye, uracyanangiye umutima. Nyuma y'urupfu Imana yagukijije, nyuma y'ibitangaza Imana yagukoreye, ubutayu butuma unangira umutima Imana irakubuze. Umukristo umutima we wanangiwe n'ubutayu, bamwingingira gukora icyo yakagombye gukora. Umukristo wanangiwe n'ubutayu baba bashitura iyo ajya ku murimo, bameze nk'ibimodoka byashizemo esanse, icyo bashitura iyo bacyongera Imana amavuta. Ariko runaka, ariko wagiye ku murimo, ariko waje kurepeta, ariko watanze cyangwa igikopo, ariko watanze, ariko nukuri mwakwitanze. Yo, ubutayu buheranya abantu. Reka mbabwire ikintu kimwe, yewe ariko ni nuko mwebwe mufite uburyo. Buryo umuntu afite uburyo aritetesha. Uyu mujyi twawujemo tudafite abatuzanyeho. Ndabwira abantu ngo Imana yankuye mu Mutara ikanzana n'imatisha ikibumbo mu ncurikana, nkabona ndakase. Iranzana yo kabyara ntiyameza mu nkengero z'umujyi, mbona neza Kabuga. Icyo gihe bayitaga Kigali ngari, ubu yabaye umujyi. Rero tuyi Kabuga uri mu mujyi pe. Ariko icyo gihe n'iyi Kanombe yitwaga Kigali ngari, ntabwo mubizi se? Irangirira inyinjira muri Kanombe, irangirira ndavuga ngo ngewe ni mujyi. Apana mwene wacu, apana abakomeye, yewe ni Imana ikomeye. Ndavuga ngo Imana yabaye Yesu, yabaye igishoro. Nzagikoresha neza, kizamviramo inyungu. Hari ibintu bibiri bituma ntatenyuka icyaha. Icya mbere, nzi yuko aho ngeze umaze icyaha naba ameze nk'umucuruzi w'igishoro ava ku muhanda. Icya kabiri ni ubugingo buhoraho. Uyu mujyi twawubayemo tugendesha ibirenge. Jyewe najyaga nkora akazi, navaga hano i Kanombe nkajya gukora hakurya Kicukiro, nkagendesha ibirenge uyu muhanda wose murabuzi ko wari ibisoro. Nkagenda nkamanuka muri senta, nararaga ijoro. Erega iwabo ngo muri abasirimu mucya mutajya muvuga uko mwabayeho n'ubuzima, yakwibwira ko mwavukiye muri uyu mujyi. Uyu munsi ndimo ndagerageza kwitonda, ariko binini nahera mu mbabazi. Ndavuga ngo amen. Reka burya nanjye ni umusirimu urimo ukabona nini kwawe. None se umuntu ufite abakozi 3,000 akoresha, urumva atari umusirimu rero. Utazajya mutubona rero twasimbutse mukibwira ngo ibyaha n'ibyo zakora, ngaho abakwari bariko baraye, tuba twumva Kristo atembera kuko amaraso atembera mu buzima bwacu. Tuba turimo twerekeza inyuma y'Imana turasimbuka. Abanyacyokere na twa tumodoka twa tundi bajya bavuga ngo uriya ngo atwara akanaye kuyivuga mutavuga ngo amirase, ariko natwo turadufite. Maraka tuvuga Imana.
kameme n'umuntu hanyuma se wari uzi ko umuntu ari amaguru nangwa ari umutwe nangwa ari amaguru ari igihimba umuntu n'uwo mwuka Imana yagushyize mu buryo butwara kwa muganga abaganga baba barimo barwana no kuvuga ngo umwuka ukugumemo Imana nayo ikavuga iti oya n'ibisubizo byanjye zana dogite wo kubareka ntabwo bikunda zanabutuzi bwanjye ibyo yakoze ubwo nyine bigarukira aho niba yaracunganye n'izamu rye fini yaracunganye nawe zana shyira hamwe byanjye nta dogiteri wayibuza kumujyana nta muganga wabibuza kumujyana nta muti wakubuza nta biki nta bakome nta mafaranga nta ma etaje nta diporome ndamubwira ngo mwiratane ubutunzi butandukanye umwuka muhumeka uw'Imana niwe muntu Imana yabujyanye niho bavuga ngo umuntu yapfuye bagafata umubiri bakajya gushyingura rusoro ngo umubiri ugasubira mu itaka uko wahoze igishyimbo cy'inyuma kikabora ariko wa muntu w'imbere arambwira ati urampamije sinaguhana ntumva iyo turyamye nijoro twese buriya nijoro twese tuba turi amavide dogiteri aba ari ivide lisansi aba ari ivide senior sex aba ari ivide primaire aba ari ivide mayiboga aba ari ivide banyakubahwa aba ari amavide maze Imana ikatwereka ko twese duhwanye nyakubahwa karararo tuduhungira n'utujambo n'amayiboga karararo tuduhungira n'utujambo kandi hariya na esipoti bayo atansiyo nijoro buriya wibwariza utujambo tukwirukana nta muntu tugufasha uduhungira Imana ikavuga iti mu gitondo abantu banjye barajya ku kazi kugira ngo bakore akazi ku kwezi bazahembwe undi agenda ajya koperative umurwayi muri Faisal aho twatwenge twacu tw'isi turaza nanjye nawe ntawe uhazi irafata ikagenda igashyira abantu igapfundikira saa 12 ikamenya ko ufite gahunda de twa tugahunda dutuma utayikorera ushakira kuri vide tukagushyingura uri vide umunsi wo kuzuka kubera ngo vide ntazazuka Imana izarobanura ibiciro by'abantu bapfuye bafite ibintu muri bo kuko ngo bizakururana Imana izakurura abantu bapfuye ni sumaku ikavuga iti dogiteri afite gahunda yo kubaga umurwayi muri Faisal yo kabyara ntiyove icyo nyikundira ngaho nimumbwire namwe musa n'abagaruka bashyire muri logike ifashe ubwenge bwa mayibobo ikabinyuranya gatoya ikamuha dogiteri dogiteri aho yamuraje ntabwo tuhazi wowe niba uzi aho ubwenge bwawe usinziriye buba buri uhatubwire ariko mu gitondo menya yuko dogiteri afite randevue mu cyumba cy'abarwayi cyo kubaga Imana niyo rero ukabyara buri muntu wese aho yagiye turaza tuba twegereye mayibobo dufata utwawe ikomereza muri kore zawe umunyeshuri dufata utwawe igihe dukora ibizami pasitora dukomeza utwawe ujya ku murimo wanjye abandi bati noneho umuntu bwaca mu gitondo akikubita ku gituza ngo je suis directeur dogiteri iki bishatse ko yakora kuko nguko kandi tuhereza Imana yagicuye Imana yaduhaye Yesu yaduhaye igishoro tuzagikoresha neza kandi tuzungukirwa gukizwa ntabwo guteza abadayimoni ariko gukizwa neza ari gukiza abadayimoni noneho najyaga ngenda mu muhanda nkagenda muhanurira nkagenda mubwira ngo umuhanda wenda kugenda simurangize ariko ndimo ndumva hari icyo Imana yavuze ngo ngomba guprotekitinga hari isezerano ry'Imana noneho akababwire hagati y'aho isezerano ry'Imana riri n'aho Imana risohoreza harimo ikibaya cyitwa kwirwariza hagati y'ubutayu hagati yo mu bubata ndetse na Kanani hari ubutayu bwitwa ikibaya cyo kugerageza amasezerano ari mu Isirayeli rero
bagenda babavangira bagera ku butayu bavangira bagenda bagaragaza ko muri tungurusumu ariko muribuka ibibabi by'ibijumba ariko muribuka abarokore barimo baribuka za tungurusumu bakava ku mana barimo baribuka udufutu bakareka imana ishobora kubateza intambwe ikabaha ibintu bifatika ngo barabacanga bagenda babwira ariko muwe zigeze kuki ariko murabona ibi bizaherera he ariko murabona ubutayu tumazemo hari igihe umuntu aba agiye kwambuka akagera ahangaha satani akongera gukubita ukongera ugatangira buriya ngo niyo mpamvu bamaze ngo imyaka 40 ngo bazenguruka umusozi impamvu isezerano ryawe ritinda ntabwo ari ukubera imana ishaka ko ritinda ahubwo nuko warwanya intambara zawe iyo warwanya intambara neza ntabwo utinda mu ntambara ariko iyo twatinze mu ntambara hari igihe dutangira twirwanirira igihe tuzamenyera kurwana urugamba nyakurwana imana igatangira ikabana natwe ikibazo cya kabiri bari bafite bashakaga ko ubutayu buhinduka Kanani bashaka ubutayu yari transit yo kujya Kanani ntabwo ubutayu bwari ibisubizo by'abanyisirayeli ahubwo bagombaga kunyura mu butayu na transit bakavuga ngo nubwo dushonje ariko igihugu batubwiye kirimo imbuto kandi barazitweretse batweretse imbuto nziza tuzarya tugahaga batweretse kandi igihugu cy'amata n'ubuki ngo barangize bagatanga ntabwo barenga ubutayu bagakubitika barenga ubutayu uyu munsi turaha rero hagati y'Ikanani no hakuno y'inyanja aho hantu niho itorero riri turi hagati yo kwambuka Kristo ari hafi kujyana itorero turi no hagati yo guhora tubivamo bya bindi bihora bidukuramo mu gitondo babivuyemo ejo bagiye gushingana ejo bundi babishingutsemo abakristo babishingukamo nuko baba batarabishinzwemo iyo babishinzwemo gushingana namo tuzabishingurwamo na Kristo aje kujyana itorero nawe ubishingukamo n'umushobora gufata za Nyabugogo mushobora turebe ko ijuru rizahomba urakizwa se muzajya umena urakizwa se niyo mpamvu ntazashobora kuba pasiteri yewe najya kubwira ngo nushaka kureka gukiza ariko jyewe nzarwana n'uruhande rwanjye ngizwe kuko ni inyungu zacu tuhereze imana yacu icyubahiro tuvuga ngo amen ngo baragenda bagandika mu butayu bwa Sini Kadeshi ya Baruneya ngo Mose arababwira ngo nimujye gutata icyo gihugu mutuzanire amakuru ngo baragenda bagera abantu bangahe ngo abantu 10 bose bazana inkoni z'incamugongo abakristo benshi n'abakozi babaranye n'amakuru y'incamugongo gusa turashize turapfuye none hose satani yabibye igihunga mu bantu kimuri imana n'abakora kw'imana kimuri imirimo y'imana mwumva abantu babonye inyanja icikamo mwibuka abantu babonye bavuga mu maboko ya Farawo bumvaga ko bidashoboka bazanye inkuru z'incamugongo barababwira mu cyambere ngo twabonye bari abantu reka tubabwire wowe Kalebu na runaka na Yoshua nimureke kubesha abantu nimureke tujye twibwiza ukuri buriya nukugera mu nama mukabona abantu ngo ni abanyakuri barimo bapinga iby'umwuka n'ibigiye kugerwaho by'itorero mujye mumenya ngo bari muri wa mwuka w'abantu 10 baratangira bakegera abanyakuri bagatangira bakavuga ibintu uko byakabaye ntibajya bagira kwizera niko babaye noneho ngo barahagarara baravuga bati tumeze n'ukuri twabarebaga bari bafite ibigango ati ndetse iyo tubitegereje ati twirebaga twebwe tumeze nk'inzige imana itimucya turava muri inzige muzabaza n'umukirenza aho ngaho ngo abagabo babiri barababwira bati ariko ntabwo ariko tubibona jyewe ndabona turimo gutinda mu magambo mumaze iminsi mu magambo nimureke twe gutinda mu magambo ngo nimureke tuzamuke nonaha tubahindure nimugire ngo mwadutsindiye hari abantu bari bafite ukwizera ko guhindura ibintu bashakaga ko ibintu bihinduka hereza imana yacu icyubahiro haleluya abandi ngo barongera barabacubya ati nimuceceke nimugabanye tubabwire baravuga ngo tuzamuke tujya hehe ko baturuta ubunini ko ari benshi igihugu barimo ko gikomeye kandi n'igihugu cy'umwiryane ngaho ubu imana yakuriye muri Egiputa kugira ngo bajyane mu gihugu cy'umwiryane harangije habaye akavuyo ngo Yoshua na Kalebu n'amahungu ngo bashishimura imyambaro yabo ngo barababara kandi Kalebu yari umunyamahanga bashishimura imyambaro yabo ngo barababara ngo Abisirayeli baravuga ahubwo niba batera n'amabuye mupfe ngo maze kuko baburaniraga Imana ndi ngo ubwiza bw'Imana bwamenyekana
mose itarura mubwire ngo abana barakuye mu maboko y'ububata. Hari igihe Imana itegereza iyo wasubiye inyuma wacitse intege, wasubiye mu byaha, wasubiye mu ntege nke, ikavuga ngo uyu nguyu ni wanapfiriye ku musaraba, ukongera ukabanga Yesu ku musaraba. Ngo rero mubwira ngo mose igiye kubarimbura, ngo kandi ufite ubushobozi bwo guhindura n'ubwoko bukomeye ngo bakomeze urugendo. Icyo mbonera Imana iyo bakijijwe neza, usigara uganira nayo mukagira Imana ntiyamubona amafuti. Uzi ko umuntu akiranuka agakiranuka no ku meza, komantere ziravuga no ku meza, ntabwo yacuraga abandi inyama. Ariko uzi ko no gukizwa no ku meza nabyo ugomba kubimenya ko ntabwo wakirizwa. Hari abantu bajyamo kwarura habaye bajya bakabaza bakabura byinshi kurusha abandi, ntibatekereze ko n'abandi nabo bagomba kugira icyo basigarana. Muzabaze ugasanga buri umwe yabayemo amakuru atatu yayitumbagisha, ntabwo bajya gukiranuka. Ujya urya utegereje ko n'abandi basize inyuma bashonje bagomba kurya. Iramusuzuma ngo none Imana iramanuka batangira kuganira, ngo Imana baraganira igendana na Enoke, ngo Imana inanirwa kumusezerera, ngo none Imana iramuzamukana baganira, ngo bajye kwitanga Imana isanga iri hamwe na Enoke mu ijuru, iravuga iti to kwisubirayo. Barigumanira kuko nta mafuti yamubonyeho. Ariko bagushaka ko amaneko kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, ku cyumweru yazana raporo imeze marayika. Danieli ngo baramushakishije baramubura, ngo bashyiraho iminsi 30 baramushaka. Umunsi wa mbere, itariki ya kabiri, itariki ya gatatu, abakozi barinda bahembwa umushahara ujya ku makonti ngo batarabona amafuti ya Danieli. Baravuga bati dufite gusa twamutegeraho n'imwe, tumutegere ku Mana. Bakora itegeko ry'ikubagaho ngo maze abamede n'abaperesi barabisinya n'umwami Dariyo arabisinya. Amaze kurisinyisa Danieli abyumvise ati mpamvu ryo gusenga atumva iryo tegeko rye niryo ntaje agaciro. Baratangira amafunguro amadirishya ya Yerusalemu barayibwira ngo turabizi ko turetse tukanyurwa. Umva baravuga bamaze gukura bajya bavuga ngo Mana ndabizi ko nubwo urwaye nubwo urimo kugeragezwa, ndabizi ko Imana yaguhaye ikigeragezo, ariko ntabwo mutayari gusubira inyuma ahubwo ndagusenga turavuze Yerusalemu nubwo Nebukadinezari yatuzanye ukabyemera, ariko aracyari Imana tuzi. Yego ati ibyo byo ntitubishidikanyaho. Ararati sasa afungura amadirishya ngo asenga 3 ku munsi, ngo baraza bamuganye tumo bati turagufasha sasa. Baramutwara amagezi imbere ya Dariyo. Bibiliya iravuga ngo Dariyo ngo yahereye mu gitondo saa moya ashaka kumukiza, ngo burinda bwira. Imana itagukijije ibyo wagukiza, Imana itagukijije ko nta mutware wagukiza, nta munyamaboko, nta munyembaraga, nta ukomeye. Mwese ko mubizi ko ubundi ijambo rya perezida ni itegeko. Ijambo njye muri bihe ndetse bisobanura ibintu bikemuke, ntabwo ndi kubyiga. Kesi ya Danieli ngo yashakishije uko agoreka n'uko ahindura itegeko. Saa moya turagera, saa mbiri turagera, saa sita turagera, saa saba ntabwo yariye umwanya kuko ngakundaga Danieli. Saa munani aragerageza, saa kumi iranga, saa kumi n'imwe yakoraga gutabwa mu byazo bikomeza mbere y'uko umunsi urangira, saa kumi n'ebyiri baburije bati mwami rero udatanga rwahedi. Umwami ngo aragoragoza biranga. Inshuti nta nshuti ufite, urashaka n'umwami wacu Yesu Kristo. Barafata Danieli baragenda bafungura urwobo rw'intare ngo bajugunyamo. Intare zari zishonje ibyumweru 2. Bafunguyeho igitare ziravuga ziti kaze neza tubonye icyo kurara. Ngo Danieli akikubita maze bona n'indi ntare kubusa badukuriye ibiki. Intare zinanirwa kurya iyindi ntare. Intare zararyana se turashize n'amarabyari
twari tuzi ngo tugiye kwirira ngo baragenda barapfundikiwe ariko rekababaza mujye musubisha ngo umuntu aritekereze ngo mu gitondo cya kare Daniel abura amahoro ngo atera hejuru agenda kuri rwa rwobo ngo agenda ahamagara Daniel umuntu ari mu mwobo kandi bamushyize mu mwobo w'intare zari zishoje nizo bajya batamo zikajya abantu nimubwire uwo mwami none akagenda ahamagara ngo Daniel mugaragu w'Imana isumba byose n'iki cyamubwiraga ko Daniel ari muzima n'iki cyamubwiraga ko Daniel akiriho n'iki cyamubwiraga ko Daniel ariko ngo yarahagurutse ngo arahamagara ngo Daniel we kugera mu mwobo ngo karame mwami ngaracyariho umugaragu w'Imana baravuga ngo se ngo nabuzwa n'iki ko nta mafuti nagaragaweho ngo n'imbere yawe nta ntacyo nagucumuyeho Imana ari kubuzwa n'ikikuti reka mbabwire twishwe n'amafuti amafuti kuvanga gukizwa nabi biravangavanga bigakura bikananiza gukora akamaro mu buzima bwacu ariko twakiranukiye Imana reka mubwire nta murozi imbere yawe nta ndwara imbere yawe nta giteye ubwoba imbere yawe nta bushomeri imbere yawe nta kubura amafaranga imbere yawe iyo wacururijwe neza hari imbaraga reketereza hari imbaraga ngo baraza bamukuramo none barangije ngo barategeka ba bandi bakoze rya tegeko n'aba ngo umwami arategeka ngo nibabafatane n'imiryango yabo umva noneho intare di zabonye inyama amavide noneho sasa barafata Bibiliya iravuga ngo barushe bagera mu rwobo ngo zabasamiye mu kirere ngo zibavunagurana n'amagufa yabo byari ibiryo by'abadayimoni Imana tubabarira cyane turi Imana icyubahiro reka mbabwire hari abantu basigaye bakubitisha abana amasezerano kuko Imana yamusezeranyije ko izamukorera iki ngiki akagenda agakizwa nabi akagenda akananirwa kubaha Imana maze yarangiza akajya kangisha abantu amasezerano izo ni inkovu z'imiringa Abisirayeli bahagurutse bose ari abanyakanani ariko mu butayu irababwira ngo ntuzareba Imana ijya ihinduka abantu uranubizi nutitonda Imana iraguhinduka uyu munsi kuko n'umwanda akarira ndagira ngo mubwire amagambo rero batababwira cyangwa batababwira n'ibitangaza n'Imana ngo haleluya reka mbabwire atansiyo cuka ku mana z'abandi Imana yasakana Yakobo ngo nuko wikiza Daniel mu kaboko k'intare ngo yabwiye Sadoka na Meshaki no mu muriro babwiriza nabo batekereza mu muriro w'umurugo umaze iminsi ngo nanjye muvuyemo ngo haleluya ugataha umeze nk'umuriro w'amashwa urawuva mu jya hehe barabikoreye wowe wapareye kuva mu muriro wowe urabitsindira batsinze umuriro kubera ko babiharaniye kandi utsinda utararwana babwiye Nebukadinezari bati Imana yacu nubwo watunyaze ikabyemera turayizi Yerusalemu karima reka tukubwire mwana nta mpamvu yo kugusubiza kuri iryo jambo ryo kurana igishushanyo cyiza aho wakoze nta mpamvu ubundi ngo batsinze umuriro uwo munsi ntabwo batsinze umuriro bari mu muriro habamo Imana iyo watsinze hano uyisangamo mu bitangaza wikurikira ushaka bakubwira baguhanurira reka mubwire hariya niho Imana ituye ahubwo banza wirwarize baraza urwana urugamba rwawe aha kandi ntabwo muzi icyitwa isezerano tubana nacyo buriya uretse mbere kambere iyo Imana itaraguha isezerano uba ukitwikiriwe n'ubuntu bw'Imana abadayimoni baba batarakubona ariko iyo Imana iguhaye nanjye Mana amasezerano ngirira neza nkoraho Mana nanjye nyere Imana ikakureba uzi ibyo urimo wikorereze uri tayari uti ndi tayari Mana rwose nanjye Mana rwose nanjye ndashaka amasezerano yawe Imana iti okay nzaguha inzu nzaguha imodoka nzakwigisha nzagukorera ibitangaza nzaguha umugabo nzaguha umugore nzagukiriza abana nzaguhindurira umugore nzaguhindurira umugabo iyo imaze kubiguha rero hari abantu bajya babihubukana muzi ngo impyisi ngo igifata ikifashe n'igi ibanza kureba ababanye n'impyisi n'umwanya n'abanye nazo biraza ikifashe igahuka hari abahita bayafata rero bagahubuka bakagenda batyo ntibamenye amategeko y'umuhanda ibi bintu turimo bifite amategeko y'umuhanda
ishusho w'abantu ya nzu bagatangira bakakurwanya. Noneho kubera yuko utatinze mu rugamba no kurwana bakajya bahora baguhirika maze barangiza bakakureka uyu se si wawe n'Imana urabona se yuko yakwisezerano bagahora bahirika bagahora bageze ku bashaka n'Abisirayeli niwe bagejeje mu butayu ikoroga amasezerano yabo irabakoroga Abisirayeli ngo barangije baravuga ngo n'abantu barebare ngo n'ibitangaza Imana ibaze Mose ngo Mose ndabica ndabateza mu kiganza mukure mu bwoko bukomeye ntabwo nari nzi yuko bazahindukira mu butaha ntabwo nari nzi yuko bazibagirwa imbaraga zanjye ntabwo nari nzi ngiye gusoza amasaha bampaye yarageze ntabwo nari nzi reka mvuge soza ntabwo nari nzi ko bazahindukira mu butaha ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana irababwira ngo iminsi 40 batatiye igihugu igihano bahaye muzamara imyaka 40 muzenguruka muri ubu butayu kugira ngo ba bandi bahindutse babanze bashimire muri ubu butayu. Niba baragushira muri aba nzasigaza Yoshua na Kalebu n'abana bavugaga ngo bazabe iminyago generation nshyashya nibo nzasiga ngo kugira ngo bamenye ko n'abahindutse ariko ngo Mose agira Imana inama nubica bose kugendana n'Imana mu gina amatisi abanyegiputa bakazumva inkuru yuko biciye mu butaha ntibazavuga ngo bananiwe kubageze Kanani Imana wambabariye Imana ukabyara izo nkuru nizitahe mu banyegiputa bakaducina ku mubyimba Imana nibwo yavuze ati okay nzabica gahoro gahoro n'abanyegiputa nabo ntibazaba bagihari ntibazaba bagifite amakuru nzabica mu myaka 40 bapfa umugenda abanyegiputa ntibazamenya kugira ngo Imana abanyegiputa batazamenya amakuru y'ibyabaye ngo bazagire ngo bageze Kanani kera naho barimo barapfa umugenda bigenda iniga mu ibanga yigisha mu ibanga irakwita ntacyo nta makuru uzatambikana muri Egiputa iraniga mu butayu irahonyora mu ibanga mu mutekano ntacyo maze barapfa umugenda imyaka 40 iragiye bose bamaze gupfa bamaze gushira wumva ikintu cy'Imana ariko ngo Yoshua na Kalebu ngo barababwira ngo niba Uwiteka Imana ikitwishimira rero ikibazo dufite ese Imana iracyakwishimira ngo tuzabajya imitsima ijambo ry'Imana rirambwira ngo ubundi bwari urugendo rw'iminsi 11 kuva hariya no kugera hariya ntabwo bagombaga kurenza iminsi myinshi bari kugera gutya bakikoza mu butayu bakubaha Imana bakagenda amajoro n'amanywa bakabamigirira ikana iyo byari gutinda ntibyari kurenza ukwezi bakaba bageze imyaka 40 bazunguruka mu butayu ngo barangije baravugana ngo twishinge umugabo dusubire muri Egiputa yewe we Imana kurenge umugabo wo muri Egiputa abagabo ba Egiputa nibo bafite itorero abakristo barimo abagabo ba Egiputa bamusubiza mu manyanga bamusubiza mu mafuti abamusubiza mu byaha uwo ni umugabo wa Egiputa arimo aragutinyura ibyo muri Egiputa arimo arakubwira ko muri Egiputa ibyaha ari byiza arimo arakwibagiza imbaraga z'Imana arimo arakwibagiza urugendo arimo arakwibagiza ariko umugabo wa Kanani baramanuka yinjira muri Mose yinjira muri Yoshua yinjira muri Kalebu barababwira ngo niba twishimira Uwiteka arabashikira abashamaro ngo tuzahindura niba kitwishimira tuzahindura ngo barababa bashishimura imyambaro yabo ngo Imana nayirangirira ababwira ngo mwebwe babiri ngo nzabaha gakondo gutiye abandi ngo kubera yuko mwanyubahishije nzabaha gakondo ngo Kalebu ngo amaze imyaka 45 ngo afata agakoni ke barazamuka icyo nkundira Imana iyo isezerano ritinze reka mubwire uba ufite inyungu ebyiri inyungu ya mbere ufite nuko nta gahunda yo gupfa ihari oya hagati yabo gusezeranyije no kuba ritarasohora iyo witwaye neza nta gupfa ujye umenya ngo riratinze ariko nawe ufite umugisha wo kubaho inyungu ya kabiri ni ukurama kubera yuko hari mu yararama
ati zicyatuvuzeho ati Yoshua ati siko nari mfite imyaka 45 ati siko maze imyaka 45 ati cyangwa ati siko zamarana nari mfite cyagiye ariko gifite ukanda akoso nabo mubatse ngaza kubaza amakuru ye bamubwira ko bitaragenda neza ngarangije ngo senga namubwira ati mwana wanjye
wananiwe kwiga, ubura n'akazi, ubura n'icyo gukora, unanirwa no kuba pasiteri, unanirwa no gushinga urusengero. Bajyaga batekereza ko gukorera Imana ari amahitamo yawe, ari byo ukora kubera ko ibindi byose byakunaniye, kubera ko izindi nzira zose zifunze, kubera ko nta kindi wabonye cyo gukora, bakumva ko nibura watangira urusengero ari ibyabazwa, ari ibyo abo ubuzima bwanze. Ariko hari ibihumbi 3 birimo gukora ahemba buri kwezi, ariko nubwo nabyo bifite igishoro cyabyo ni Kristo. ihasubize gutangira ejo kuwa mbere. Imana icinzira imbere yanyu ibyo mwakoraga byose, imiryango yo mu ijuru ibafungukire mwinjire, kandi mubibone ukuboko kw'Imana kuko mwahaye Imana, mukoze ku mutima w'Imana mu izina rya Yesu, amen. Tumaze iminsi twiga, nongeye kumushimira cyane kuko udutegurira ukaduteganyiriza, kandi ufite abakozi bawe barobanuye wasize amavuta bashoboye kugukorera igihe cyose. Iyo umwana azamuye urwego, data nawe uzamura urundi ndetse rw'ikirenga. Ushimiye ubwoko bwawe, ushimiye umurimo ukozwe aha ngaha, ushimiye abantu bawe bose, ushimiye abantu wahaye umugisha, ushimiye abantu bishimye, ushimiye abantu bizeye, ushimiye abantu bafashe icyerekezo bumva yuko ugendana nabo. Data habe icyubahiro, tuguhaye icyubahiro gikomeye. Watugiriye neza, waraturobanuye, waradutoranije, waduhaye ishimwe mu buzima bwacu, imitima yacu irashimira nezerewe. Turagushimira nk'itorero, turagushimira nk'abaja n'abagaragu bawe bateraniye imbere yawe, turagushimira imirimo ukora, turagushimira imirimo ukora. Abantu bose baje hano data, n'abasengeye mu izina rya Yesu, kugira ngo buri muntu wese atahane igisubizo cy'icyifuzo cye, kugira ngo buri muntu wese warucishijwe bugufi n'umwanzi wongere umuzamure, yongere agire ibyiringiro, yongere yiyumvemo kuriho nawe ariho agendana nawe. Mwami Yesu, dore ubwoko bwawe ngubu bwakira umugisha wawe, bwakira ibitangaza byawe mu izina rya Yesu, amen.